Hello, hello, hello à toutes et à tous. Muri benshi mukomeje kujya mudukurikira kuri channel yanyu kuri Gukira Academy TV ndetse no kuri Facebook Live. Muri ibiganiro twatangije ibiganiro byiza bigenda bifasha abantu benshi kugira ngo babashe kwiteza imbere cyangwa se babashe gutegura ejo habo hazaza heza. Ni muri ya seri y'ibiganiro turi gutangira turi gukora ikiganiro turimo twatangiye ejo. Uyu munsi turi mu gice cya kabiri. Igice cya kabiri kivuga ku bintu birindwi bishobora kugufasha nawe gutegura ejo hawe hazaza heza. Ibintu birindwi ejo twabashije kurebera hamwe ibintu bitatu byafasha umuntu kwitegurira ejo he hazaza heza cyangwa se hashimishije kuri we ndetse no ku muryango we. Uyu munsi rero turi buganire ku gice cya kabiri turi bunasorezeho mbere y'uko twinjira mu bindi, ariko icyo twiyemeje ni uko tugomba gutanga inkunga yacu muri sosiyete muri kominote turimo ku bantu badukurikira, haba muri Afurika, haba mu mahanga, ahariho hose uri turagushimira kuko twebwe ni kubwawe turiho, ni kubwawe turiho. Niba ibyo dukora bibasha kukugirira akamaro biratunezeza twebwe ku Gukira Academy TV, kuko nibaza ko ari ikintu cy'ingenzi. Burya umuntu wese ubashije kugira icyo yazana muri sosiyete, kugira akamaro muri sosiyete ni ingenzi cyane. So turabashimiye mwebwe mukomeje kujya mukurikira ibiganiro byacu, haba live haba muri replay. Ibyo ngibyo ni ibyo gushimirwa cyane. So mbere y'uko wenda ntangira cyangwa se mbere y'uko dukomeza ku gice cya kabiri, ndabanza nibutse igice cya mbere ho gatoya y'amasegonda makeya, ariko ufungura iyi video utangira gukurikirana hamwe natwe ibiganiro ibyo turi bukugezeho. Turagusaba yenda ubanze uri poze kuko ibyo turi buganire ni ingirakamaro, ni ingirakamaro kuko n'ubu utari poze ntabwo biri bugufashe kumva ko ntabwo biri bugufashe kugera kuri ku byo wifuza cyangwa se ku byo twebwe twifuza ko uburyo byakugirira akamaro. So, igice cya mbere twakoze ejo muri iki kiganiro twavuze ku bintu bitatu. Ibintu bitatu by'ingenzi cyane bishobora gutuma nawe uvuga iti ejo bundi ubuzima bwanjye bugomba kuba bumeze neza cyangwa se ubuzima bw'umuryango wanjye bugomba kuba bumeze neza. Igice cya mbere cyangwa se ikintu cya mbere twabonye ni uko buri kintu cyose kigomba kugira ikiguzi. Niba ushaka gutera imbere urasabwa gutanga ikiguzi. Icyo ni icya mbere, ni condition sine qua non mu buzima, biri appliquer mu buzima bwose umuntu acamo. Muri waba uri entrepreneur, waba uri businessman, waba uri rwiyemezamirimo, waba uri umuntu usanzwe ku giti cyawe mu buzima busanzwe, muri famille cyangwa se no mu bindi byose, ubuzima buragusaba gutanga ikiguzi. La réussite, ça a un prix. Ntabwo uzagera kuri réussite udatanze ikiguzi. Icyo ngicyo ni navuga ko wenda ari ingenzi cyane, kimwe cy'ingenzi ugomba kubanza gushyira mu bikorwa mbere y'uko dufata intambwe ya kabiri. Nuko nakwibutsa ko nudafata decision yo gushyira mu bikorwa ngo uvuge uti ngiye gutangira gufata gutanga ikiguzi icyo ari cyo cyose kugira ngo ubuzima bwanjye buzagende neza, ndakwizeza ko utazagera ku ihayisite wifuza kugeraho. Ikindi twaravuze duti rekeraho gusesaguza amafaranga yawe, rekeraho gupfusha ubusa amafaranga yawe, rekeraho kubaho hejuru y'ubushobozi bwawe. Icyo ni ikintu cya kabiri cy'ingenzi twavuze, twarabiganiriye mu buryo burambuye. Niba utari uhari ejo usubire inyuma urebe video y'ejo, irahari kuri ku mbuga dukoresha.
kintu cya gatatu twavuze nihuse twavuze ko ugomba nanone kwirinda gupfusha ubusa amafaranga yawe uyajyana mu bintu by'imikino imikino y'amahirwe imikino léger de l'auto ibintu nk'ibyo ngibyo kuko ni perte d'argent ni perte de temps psychologiquement birakudindiza kuko nta nubwo watekereza iterambere ukigana muri ibyo bintu. Uyu munsi rero nihuse uyu munsi ndishimye kubera ko hari bamwe batubwira ko ari ingenzi kandi ko ibyo ngibyo bagiye kubishyira mu bikorwa. Nawe ndibaza ko bishobora kugira akamaro mu gihe cyose wumva ko wifuza gutera imbere, wifuza guteza imbere umuryango wawe, wifuza gutera intambwe ejo hazaza hawe hakaruta aho uyu munsi cyangwa se ejo hashize. Nta kindi ngushishikariza gukora nyuma yo gukora ibyo bintu bitatu. Ngiye kukubwira ikintu cya kane cy'ingenzi cyane ugomba gukora. Ikintu cya kane ugomba gukora ni ukwihugura. Kwihugura ugashaka ubumenyi, avoir des connaissances, ugashaka ubundi bumenyi, kuko ubumenyi udafite ubumenyi butandukanye mu bintu bitandukanye ntabwo uzabasha gutera imbere. Mu buzima bwacu bwa buri munsi dukeneye kugira ubumenyi butandukanye. Ntabwo dufata urugero, ntabwo wakwicara uvuga uti ufite diplome iyi n'iyi cyangwa se izi n'izi utegereze ko ubuzima bwawe buzagenda neza kuko yakufite diplome gusa. Ntacyo bivuze, diplome ntakivuze mu gihe cyose udafite competence zitandukanye mu bice bitandukanye. Muri iyi si tumaze kubona ko diplome atari ingenzi cyane itagufasha gutera imbere. Ntabwo diplome yawe ari izatuma ugira ubuzima bwiza, kuko hari benshi bafite za doctorat, hari benshi tugenda duha akazi dukoresha bafite meme de doctorat kandi ugasanga akazi ari gusaba kari munsi yenda ugereranyije na poste ari gusaba. Donc diplome muri iki gihe cyangwa se muri iminsi muri generation turimo ntabwo ariyo ingenzi cyane. Ushaka kwiteza imbere ugomba gushakisha ubumenyi. Shakisha uburyo bwose bushoboka ugomba kwihugura, shakisha uburyo bwose bushoboka ugomba kugira izindi knowledge, ubundi bumenyi butandukanye, shakisha uburyo bwose bushoboka ugomba kwiteza imbere ukihugura nawe mu bintu bitandukanye. Ndaguha urugero ngendeye kuri icyo kintu cya diplome. Dufata urugero nk'umuherwe Bill Gates, muramuzi mwese, fondateur wa Microsoft. Ntabwo yize, yarize amashuri ageze hagati, biramugora, ahitamo inzira yo kujya kwikorera. Ariko bikomeza biranga, arananirwa, arakomeza, arongera, arananirwa, aratsindwa, arongera, ariko bigeraho biza gukunda. Niyo mpamvu avuga ati nageze aho nkoresha nzana umuntu twiganye wari ufite ubwenge burusha ubw'abandi bose mu ishuri kugira ngo mbashe kumuha akazi. Uwo muntu niwe waje bakomeza kudevelopa ibikorwa bye byose kugeza ubwo ateye imbere. Uyu munsi akaba abarwa mu baherwe ba mbere bakomeye cyane kuri iyi si dufite. Ese urumva diplome yawe ushobora kwicara mukavuga uti ufite diplome ntacyo yagufashamo. Igihe tugezemo ni igihe cyo gushaka ubundi bumenyi butandukanye. Ese mu gihe urimo, dufata abantu bari mu Rwanda bari muri lockdown, usanga kenshi badafata neza igihe cyabo ngo bagikoreshe neza, ugasanga yenda bari simvuga ndavuga yenda muri rusange, ugasanga umuntu afite data, afite amamega, afite kandi yaguze amafaranga ye, ariko ari kumara umwanya munini swati mu mafilme, mu maseri, mu machano atandukanye, akora hirya no hino mu tuntu dutandukanye, yenda si no mu Rwanda gusa. Nuko ari urugero tipike mfashe, kuko yenda iyo abantu bari muri lockdown akenshi baba bafite n'umwanya wo gukora n'ibindi, cyane cyane iyo babashe kubona ibitekerezo nk'ibi ngibi dutanga.
ukora ngo ushobora gukoresha umwanya wawe wihugura, ushobora gukoresha umwanya wawe witeza imbere, ushobora gukoresha umwanya wawe ushaka ubundi bumenyi butandukanye ushobora kuzakoresha mu gihe kiri imbere, mu gihe situation izabimaze kuba débloqué. Donc ibyo ni ibintu bikomeye cyane. Sigenda tureke urugero rwo muri Afrika gusa, nahangaha mu bice by'Iburayi cyangwa se no muri za Amerika n'ahandi mu bihugu byose byateye imbere muri rusange, ni kenshi uzasanga abantu bafite internet full amanywa na nijoro, ariko ikibazo ugasanga internet nta kamaro imufitiye, ayinuirwa n'umunsi wose, nta kintu na kimwe yigeze ayungukiraho, ahubwo ari ukureba gusa ibintu biri common bisanzwe biri ku macana atandukanye, ariko bitashobora kuba ikindi kintu cyamfasha muri context runaka yo kwiteza imbere, yo guteza imbere akazi kanjye, yo guteza imbere business yanjye, se yo guteza imbere n'inshingano nshinzwe mu kazi nshinzwe. Ibyo ngibyo byose ni ibintu buriya wagombye gutekereza, niba utabikora bitekereze, umve ko igihe cyawe ufite gerageza ugikoreshe neza, wihugure mu gihe gikwiriye. Iyo ni intambwe ikomeye cyane, my friend. Mu gihe cyose uzumva ko utari kwihugura, utari gushakisha ubundi bumenyi, ushobora guca mu nzira zitandukanye, ushobora gukoresha YouTube ushaka ubumenyi butandukanye nk'ubu turi kuguha, ariko ubu ntibuhagije, ugomba no gucukumbura n'ibindi, ugasoma ibitabo, ushobora kujya muri bibliotheque ikwegereye ugasoma ibitabo, ushobora no kugura igitabo, ntabwo ari perte ko urebye amafaranga ushobora kubukoresha mu bindi bitandukanye ni menshi, ushobora no kugura igitabo kikakungura ubumenyi bwinshi cyane, ushobora kuzakugirira akamaro nawe mu gihe cya ngombwa cyane, mu gihe ufite gukoresha ubwo bumenyi mu kazi cyangwa se mu iterambere ryawe, uteganya ejo hazaza hawe heza. Icyo cyari ikintu cy'ingenzi ngira ngo ngushishikarize, ngusaba ngo nkubwire ko ubumenyi ufite ntibuhagije, peu importe diplôme waba ufite uyu munsi, uko wa poste waba ufite uyu munsi iyo ari yo yose, najya nkubwire ngo hora buri gihe wihugura. Wa mwanya wafataga ureba cyano iyi n'iyi kanaka, sivuze ngo ntubikurikire, bikurikiye nta kibazo, ariko noneho ube organize, uvuge uti mu masaha atatu ufite yo kumara kuri internet hirya no hino kamwe ku kandi, icyo ngiye gukora ngiye gufata iminota 30 gusa ku munsi, nzajye nihugura. Ibyo ngibyo bizagufasha cyane ndetse cyane. Ikintu cya kane, cya gatanu nako tujye gusimbukiraho, tuvuye ku kintu cya kane cy'ingenzi ushobora gukora. Ikintu cya gatanu ni ukugira strategi. Umaze kwihugura, umaze kugira ubumenyi, umaze kubaka mu mutwe wawe neza, kumva ko kugira ngo utere imbere hari byinshi ugomba kwigomwa, hari ibyo ugomba gukora, hari ibyo ugomba guteganya kugira ngo ubashe kwihugura, hari ubumenyi umaze kugira. Noneho icyo usabwa ni iki? Kuba strategique, kugira des stratégies. Ko strategie ya mbere ishobora kwanga ugafatiye kabiri, ya kabiri ishobora kwanga ugafatiye gatatu, ya gatatu ishobora kwanga ugafatiye kane. Donc kuba strategique, kuko hari abantu nanone batangira ibikorwa byagera hagati bikanga bagahita barekeraho ngaho. Kurekeraho ngaho ntabwo ari wo muti. Ni ukuvuga ngo urasabwa kugira strategi zitandukanye, kuko entrepreneur cyangwa se umuntu wifuza gutera imbere uwo ari we wese muri mu buzima bwe ubwo ari bwo bwose, aba asabwa kugira des strategies. Ntuzicare nta strategi n'imwe ufite. Ntuzicare nta strategi n'imwe ufite y'ejo hawe hazaza. Ese strategi yawe y'ejo hazaza ni iyihe? Strategi wowe ufite kugira ngo utegure ejo hawe hazaza ni iyihe? Tu dois en avoir. Ugomba kugira strategi. Ntabwo ugomba kubaho nk'impumyi gusa cyangwa se
nk'umuntu uri aho utegereje gusa ko bucya bwira umunsi urangira akaryama akabyuka nta strategy. Ntabwo ari ibintu bisobanutse byumvikana. Il faut avoir des stratégies dans la vie. Quelle est ton stratégie aujourd'hui? Stratégie awe ni uyu munsi ese hari ufite? Wasanga nta ufite. Icyo nkubwira uyu munsi, tegura stratégie. Tegura stratégie kugira ngo ejo hawe hazaza hazamere neza. Tegura stratégie kugira ngo ejo hawe hazaza uzabashe kugira ubuzima bwiza. Tegura stratégie kugira ngo ejo hawe n'umuryango wawe muzamere neza. Hari umuntu twaganiriye kare arambwira ati ese ejo hazaza cyangwa se umuryango wanjye cyangwa se iby'ejo hazaza nabimenya gute? Yes, ntabwo wabimenya bien sûr. Ntabwo wabimenya. Mais tu peux anticiper kugira ngo ejo hazaza uhategure. Ariyo mpamvu ushaka gusimbukira ku kintu cya gatandatu nyuma yo kugira stratégie. Arrêtez d'être passif. Iryo cyo kintu narishakiye isiguro yacyo mu Kinyarwanda cyangwa se mu rurimi rwumvikana rwacu ntabwo nabonye uburyo nabivuga. Arrêtez d'être passif. Kubera iki? Passif ni wa muntu utegereza gusa ko ibintu byikora. Wa muntu utegereza gusa ko ibintu byikora. Ntabwo ushobora gutegereza ko ibintu byikora ngo uri passif wicariye cyangwa se utazi ngo ejo hazaza hazamera gute ngo wumve ko ushobora gukora anticipation ariyo yose. Ntabwo bishoboka. Ejo n'ejo bundi ntabwo tuzi uko hazaba hameze. Ariko dushobora gukora cyangwa se dushobora guharanira kugira ngo ejo n'ejo bundi hacu tubashe guhandika. Tubashe kuhategura. Tube les architectes de notre avenir. Il faut que tu sois architecte de ton avenir. Ntabwo ugomba kwicara gusa uri passif utegereje ko ejo hawe hazaza hazaba hameze gute. Simbizi. Urashanga ejo hawe hazaza hazabe hameze gute. Tegura ejo hawe hazaza. Urekeraho kuba passif, urekeraho kwicara gusa utegereje umunsi urangire unduze, umunsi urangire unduze, uri passif. No, ntabwo bishobora gukora. Iyo ntabwo ari solution. Kwicara gusa utegereje ko hari ikintu kizikora cyangwa se bizaba automatic. No, ntabwo bishobora gukunda. Ndagushishikariza gushyira iruhande la passivité. Kumva ko hari ibintu bisanzwe biri aho bizajya byikora kubera ko ngo tutazi igihe tuzamara kuri iyi si, so tugomba kwicara tugategereza tukakira ibije gusa. Rekeraho kwakira ibije gusa uko bimeze, uko ubuzima buje gusa ndakiriye. No, ugomba kuba architecte w'ubuzima bwawe, ugomba kuba architecte wa avenir yawe, ugomba kuba architecte w'abazagukomokaho w'umuryango wawe, ugomba kuba architecte wa kominote urimo, wa sosiyete urimo. Nuko muri make ugomba kugira apport muri sosiyete. Ntabwo ugomba gutegereza gusa kuri CV. Il faut apprendre aussi à donner. Apprenez aussi à donner, c'est très très important. Nawe ugomba gutangira kujya utanga kubyo ntabwo isi yaguha gusa, nawe ugomba gutanga. Voilà, c'est simple. Ndagushishikariza rero kuva muri passivité, ndagushishikariza kuva muri attente, ndagushishikariza kujya muri action. Sois un acteur de ta vie. Sois un acteur dans la vie uri kuwamo uyu munsi. Kunda kubivuga kenshi, ne soyez pas spectateur de votre vie. Urebera gusa ubuzima bwawe umunsi ugashira undi ukaza, umunsi ugashira undi ukaza. Ntabwo iminsi izagaruka, yatambutse ntizagaruka. Mais arrêtez d'être spectateur ou spectatrice. Ntacyo bizakumarira, ntacyo bizakungura.
Peut-être je suis un peu aride aujourd'hui. Simbizi, ariko c'est important que wumva uri uzakurikira iyi video, uri uyumve uzayumva n'igihe kizaza n'igihe cyose izaba ikiriho kuri plateforme zacu. Ndagushishikariza kutaba muri passif. Ndagushishikariza gutangira ibikorwa. Ndagushishikariza kugerageza. Niyo mpamvu tumaze kuva ku ngingo ivuga iti ugomba kugira des stratégies. Pourquoi ngo nyuma yo kugira des stratégies, sois passif, ne sois pas passif. Travaille, fais quelque chose. Fais quelque chose. C'est très important. Fais quelque chose, c'est très important. Ningomba ko utangira igikorwa icyo ari cyo cyose. Bigoranye, biruhanyije, bivunanye, ariko ni ngombwa ko utangira igikorwa. Wibyuka mu gitondo ngo wicare umunsi urangire, unduze ijoro rize, umunsi igitondo kize. No. Ntabwo ariko bimeze, si byiza. Yenda abari muri lockdown birumvikana mufite autorisation kuba mufungiranye, ariko hari byinshi namwe mwakora. Hari byinshi namwe mwakora, hari business zidasaba ko wasohotse hanze avec internet, kuko niba ubasha gukurikira iyi video ufite amamega, ufite connection internet, ufite telefone, ufite laptop, wenda ufite ordinateur, j'en sais rien. Ni ukuvuga ngo ufite les moyens financiers utazi ko ufite. Ufite internet, c'est un outil hyper important. Ushobora gukoresha mu gushaka uburyo winjiza amafaranga. Donc reste pas passif, ngo nta kintu nakora kubera ko situation ndimo itampermeta kuba nagira icyo nkora. C'est faux. C'est faux. Ushobora kugira icyo ukora muri situation iyo ari yo yose. Wajye n'umutwe gusa wonyine nta mafaranga, même 1 euro, même 1 franc, ushobora kugira icyo ukora. Donc, niyo mpamvu nasubira inyuma nanone ku gice cya kane twavuze, ubumenyi c'est important. C'est important. Kugira ubumenyi bugufasha kumenya byinshi ushobora gukora mu gihe wabikora n'uburyo wabikora. Ari byo bijemo stratégie nabyo tumaze kuvuga. Donc ibyo ngibyo ni ibintu très important. Si ukomeje ukurikije logique yabyo, urumva ko ari ibintu by'ingenzi cyane bigufasha gutera imbere, bigufasha gutegura imbere hawe hazaza, bigufasha gusobanukirwa ese ni iki nakora, ese ni gute nagikora, ese nabigenza gute. Donc ibyo c'est pas magique. C'est pas magique, tout le monde peut faire ça. Tout le monde peut réussir. Nibyo nkunda kuvuga kenshi, nibyo nkunda gusubiramo kenshi. Tout le monde peut réussir. Mais est-ce que tout le monde se donne les moyens de réussir? À toi de voir. Ni wowe kureba muri wowe. Ese nkuko mbivuze, buri umwe wese afite potentialité ou quoi yateye imbere. Buri muntu wese kuri iyi si afite ubushobozi wo kuba yatera imbere. Ese ni ko buri umwe wese atera imbere? Non. Malheureusement. Ariko iyi video turi gukora ni iyagufasha kugira ngo nawe ubashe gutera imbere, utegure ubuzima bwawe bw'ejo hazaza. Donc, kankore samari mbere yuko mvuga ikintu cya nyuma cy'ingenzi. Pardon. Twavuze kuri education. Ingenzi cyane, très important. Ihugure cyane, ndetse cyane ushakisha ubundi bumenyi, wikwirara gusa ngo warize. On s'en fout de ton diplôme. On a tous des diplômes. Izo diplôme ziri ahantu bamwe ntituzi n'aho zibitse. Mais c'est que du papier, bordel. Ntakikumariye, ntakizakumarira. Ikizakugirira akamaro, c'est ce qui est dans ta tête. C'est tes compétences. C'est tes acquis d'expérience. Ibyo ngibyo ntabwo bipfa kuza gutyo. Ni bica mu nzira zitandukanye, ni amahugurwa, ni ibintu wiga. Voilà, c'est ça ce qui est important pour toi. Ibyo ni byo bizakugirira akamaro. Icya gatanu twavuze kuri stratégie. Ugomba kugira les stratégies pour pouvoir se développer.
waba mu kazi ukora ugomba kugakora ukagakora neza uri stratégique waba udafite akazi par exemple uri umuntu wicaye utegereje akazi uri gushaka akazi gute ushobora kuba warohereje CV imwe gusa imwe ebyiri eshatu ushaka akazi urakabura urekera aho ngaho mais non ça ne suffit pas c'est pas assez ohereza CV 50 ijana 200 na 300 nishaka izagire ariko gira icyo ukora nugera kuri 20 kora ntibiri gucamo subira inyuma urebe ikibazo ni ikihe ese bitunganyije neza ese bikoze neza ese byanditse neza kugeza igihe ugeze ku cyo wifuza kugeraho haba no mu kazi pareil haba no kwikorera c'est pareil niba wagize échec ntoya uyu munsi n'abandonne pas ntabwo wabivamo uvuge ngo ntabwo natera imbere kubera ko mbona ibintu bitari kugenda neza non byapfuye byahagaze byazambye kubera COVID ndabona ibintu bitameze neza du coup je vais suspendre je vais arrêter mais non n'arrête pas n'abandonne pas ne lâche pas l'affaire il y a toujours une solution et voilà ça revient encore aux stratégies donc il faut avoir plusieurs stratégies uyu munsi nibyanga ejo uzatangira ibindi ibi ejo nibyanga utangira ibindi ejo bundi nibyanga utangira ibindi ntuzategereze gusa ko ngo ibintu biranze manitse amaboko ndicaye basi non c'est une faute udashobora kwibabarira c'est une faute ni ikintu udashobora kwibabarira wowe ubwawe donc ibyo ni ibintu by'ingenzi cyane ngiye kuvuga ku kintu cya karindwi aricyo cy'ingenzi nanone gisumba n'ibi byose tumaze kuvuga ko iyo ni qualité sine qua non comment dirais-je ni qualité y'ingenzi cyane ni qualité il est très très importante c'est la qualité la plus importante navuga ko kuri jyewe umuntu wese agombye kuba afite uwo ari we wese haba mu kazi haba uwikorera haba utikorera ni qualité igufasha gutegura ejo hawe hazaza ni qualité buri umwe wese agombye kuba afite wakwibaza se ni qualité yihe ni qualité yihe oui bonne question c'est la persévérance La persévérance, ça s'apprend. La persévérance, ni qualité, umuntu wese ategerezwa kugira. Si bose bayifitiye iyo qualité, birumvikana. Ariko ni qualité y'ingenzi cyane, kuko nyuma yo kugira biriya bintu bitandatu byose twavuze, ibintu bitandatu byose twavuze, udafite iyo qualité, cette qualité de persévérance, hari igihe kuko hari igihe ubuzima ntabwo buri in ligne linéaire je crois que nabivuze muri video yushize la vie c'est pas linéaire du tout la vie c'est le haut et les bas le haut et les bas comme on dit c'est un dent de scie ntabwo ubuzima ari une ligne droite non Donc, il y a des hauts, il y a des bas. Il faut apprendre à être persévérant. Il faut apprendre à être patient. Pourquoi il dit que tu as dit que tu of course. Hari igihe ibintu bitazagenda nk'uko ubyifuza. Hari igihe uzagerageza ya stratégie imwe bikanga bigapfa ntibikunde. Hari igihe uzahura na échec. Hari igihe uzahura na obstacle. Peu importe muri situation ubuzima ubwo ari bwo bwose. Hari igihe uzahura n'ikintu kiguca intege. Hari igihe uzahura n'abantu baguca intege mais la qualité de persévérance c'est une qualité buri umwe wese agomba kwihingamo agomba gutravaya muri we agomba gutravaya muri we agomba gushakisha muri we au fond de lui agashakisha ya qualité kugira ngo ayigire ukiga kuba persévérant la persévérance c'est la clé du succès, c'est la clé du bonheur, c'est la clé de la réussite. Bizagusaba igihe, bizagusaba hari se amafaranga,
kugira ngo ugere ku bintu byiza. Ndavugiye kugira ubuzima bwiza bwawe bw'ejo hazaza, bizagusaba kugira kwihangana, bizagusaba kugira ubushake burenze n'ahandi wumva kugiye kubivamo, ariko ntiyongere ukongera ukazamuka ukavuga no, je ne quitte pas, je n'abandonne pas. Biragusaba kugira iyo qualité de persévérance mu byo ucamo byose, mu byo ukora byose. Soyez persévérant, cher ami. Soyez persévérant, kubera ko nutaba persévérant, of course, bizakunanira. Kuko nabivuze, uzahura na challenge uhita ubivamo, uzahura n'ikibazo runaka n'ingorane runaka ubivemo. Mais la vie nous conseille d'être persévérant. Si tu veux avoir une vie meilleure demain après demain, ni ushaka kugira ubuzima bwiza ejo hawe hazaza, ni ushaka kugira ubuzima bwiza ejo hawe h'umuryango wawe, ejo hawe entreprise yawe, ejo hawe hakazi kawe, niba uri umukozi, urasabwa gukurikiza ibi bintu birindwi. Kuko ntabwo bireba umuntu wikorera gusa, ntabwo bireba umuntu ushaka kwiteza imbere gusa, ntabwo birareba buri umwe wese ku giti cye, birareba buri umwe wese mu buzima bwe, birareba buri umwe wese mu byo akora byose. Kugira ngo utere imbere, il faut arrêter de vous cacher derrière les excuses. Très important. Kuko abantu logiquement niko duteye, niko tumeze. Buri umwe wese arashaka kuvuga ati no, c'est à cause de ça, c'est à cause de ça, kwa ntatera imbere kubera iyi mpamvu iyi n'iyi, kwa non, tout ça c'est des excuses bidons. Si tu veux réussir, si tu veux avoir une meilleure vie demain après demain, pour toi, pour ta famille, une chose à faire, importante, la dernière, soyez persévérant. Soyez persévérant, soyez stratégique. Uhere kuri ibyo ngibyo uzamuke kugera ku cyambere. Cyangwa suhere ku cyambere ugeze kuri perseverance. So ibyo nibyo bintu birindwi, ibyo nibyo bintu birindwi. Ni ibintu birindwi by'ingenzi cyane. Twahisemo yenda kuba twakora muri video twabagejeho mu bice bibiri. Ni ibintu birindwi bikomeye cyane, nubasha kubitondekanya ugakora kimwe ku kindi nk'uko twabivuze. Ni ibintu birindwi bizakugira akamaro, kubera ko buri umwe wese arifuza gutera imbere, buri umwe wese arifuza gutera imbere. Hari benshi badafite bibaza, bahora bibaza, ese ndatera imbere gute, kubera iki gihe ntamera neza nk'uko umuntu runaka ameze neza, kubera iki ntamera neza nk'uko Frank yenda ameze neza, cyangwa se Jean-Paul, cyangwa se Jean-Jacques, cyangwa se Jean-X, Jean-Y, umuntu uwo ari we wese. Donc nta n'umutifuza, ariko haranira kubigeraho. Nudaharanira kubigeraho bizakunanira, nudaharanira gutegura ejo hawe hazaza byesiyo bizakunanira, nudaharanira kugira ubuzima bwiza bw'umuryango wawe bizakunanira, nudaharanira kugira ubuzima bwiza kugira ngo wowe n'abawe mubashe kumera neza bizakunanira. N'ikindi kugerageza kuvuga hano nuko kugira ubuzima bwiza ni byiza, turabyifuza twese, turifuza no kuzaraga abadukomokaho ubuzima bwiza. Eske turi kubiharanira? So inzira zo kugira ngo ubashe kubiharanira zirimo muri izi video, muri ibice bibiri bya video tumaze gukora, ndakwifuriza nawe kugira ngo ubashe kubishyira mu bikorwa, ubashe kubishyira mu ngiro, ariko nanone gushishikariza gukora ibisabwa byose, gukora ibisabwa byose kugira ngo ube on top, ube on top, kubera ko nta n'umwe uzatera imbere adashizemo ake, nta n'umwe uzatera imbere adashizemo uruhare rwe, nta n'umwe uzatera imbere adashizemo imbaraga ze. Ni ubushake gusa, birasaba ko ushyiramo ubushake bwinshi.
birasaba gushyiramo ubushake bwinshi, très très important, birasaba ko nawe ushyiramo imbaraga nyinshi. So ndagushishikariza rero gukomeza gukurikira ibiganiro byacu ku Kiri Academy TV YouTube. First of all, niba utarakora subscribe, tugusabe uyikore. Niba utarakora like kuri video, uyikore, kuko byose ni ingenzi bifasha guteza imbere platform zacu. So turagushimiye. Mfite annonce rero nagira ngo mbabwire, kuko nawe babwiye ushize. Turateganya gukora coaching special. Coaching special mindset. Yes, ni coaching special. Turayiteganya muri iki cyumweru gitaha, turaza kubibamenyesha bitarenze ejo. Murahishiwe, murahishiwe, kuko ni ingenzi cyane. Coaching izaba ku buryo izaguhindura imyumvire, izaguhindura imitekerereze, ku buryo nawe ibingibi tumaze kuvuga bizabasha kukugira akamaro. Reka nkubwire uti wakoze kureba iyi video, wakoze kuyo uyirebye, wayikurikiye, ndetse nawe uzayikurikira mu gihe kizaza. Kandi ngushishikariza gushyira mu bikorwa, ibyo twavuze byose muri iyi video, ndetse no mu yayibanjirije. Kiri Academy TV turagushimiye, tukubwira ati ciao ciao, stay tuned.